Rero guhera ku nkuru ikomeye cyane, ni inkuru y'uwitwa Jackie. Uyu ni umwe mu bakobwa mwamenyereye nk'aba celebrity cyangwa se umwe mu bahanzi. Buriya ni n'umuhanzi Jackie, sibyo? Man, Jack ahubwo kuririmba niba ari ikintu ashoboye ni neza. Ibintu bye. Ni ukuririmba. Ni n'umu video vixen. Uriya mukobwa ashakira amafaranga ahantu henshi hatandukanye. Iki yarijanditse mu by'ukuri. Ikindi, buriya ni n'umuntu utanga ama interview ashobora Hello Rubavu, Musanze, Kigali, mbafitiye message. Waba ushaka kugura, kugurisha cyangwa se gukodesha bimwe mu mazu, ibibanza, apartema ndetse n'imodoka. Abaranga ba mbere cyangwa se abakomisiyoneri broker ni Rubavu Real Estate, aho tukugezaho serivisi zirimo igura n'igurisha ndetse n'ikodesha ku bijyanye n'iyi mitungo nababwiye. Duhamagare kuri 0788504908, ubundi turaguha serivisi yihuse kandi mu gihe gitoya. Ngushimire kandi nguhe ikaze wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku munsi. Njye nitwa Iradukunda Kevin Junior, by'umwihariko ndi kumwe na Badman, akaba ari umwe mu basore kabisa mukwiye kumenya, akaba yitwa Sami Sky. Meze ute, John? Wari uraho ariko? Meze fresh cyane kabisa. Ewa. Noneho mikoro uyegereza hasi kugira ngo utaza gusarara. Amakuru y'iminsi, muhungu wanjye? Man, amakuru ni meza ewa, ni ibintu biragenda birushaho kumera fresh cyane. Nawe umeze neza? Yeah, nari nkukumbuye man, nari nkukumbuye. Iminsi yari iciyemo twari tuburanye kabisa. Niba akazi karagutwaye, niba byaragenze bite, nibyo Man, nazi. muri iyi minsi umuntu yari afite akazi kenshi byatari, kandi narabikubwiye, ndakurabura, ndakubwira ati Ndafata ibintu kabisa. ni danger. Yego. Ariko Akazi nizere ko kajyanye. kazanye n'amafaranga, ntitujye tuvuga ibintu Oya. Ahubwo za ubu turava kuri grite gucyara. Apo Imana ishimwe, si wumva utanze agakomande nyabona. Uyu munsi none ku irayidi ahubwo se wa mugani. Yampaye inka, twari tunabyibagiwe. Nyagasani, twifurize umunsi mwiza abayisilamu. Avuga gute hajya? Idi Mubaraka. Idi Mubaraka, Idi Mubaraka ku bayisilamu bose rwose, turabakunda. By'umwihariko abo cyane. Nsigaye mbona bafunga imiryango, ntabwo bagitumira. Abana abasilamu noneho ewa. Imana ko naherukaga kera batangaga ibiporezo, mwaretse kubasebya kweri. Bariye karungu mwana. Nahoze ndi kureba uwitwa Lucky Nzeyimana, Kigali Pele, aho bakoreye umunsi wabo. Ese wa mugani Bimeze neza ese cyane. wa mugani John, tuvugishe ukuri, irayidi irasoza nta hantu tugiye, twajya no kwakira. Ntuze urajya akoze kwa Dadi, buriya nibiba bifunguye ra. Kwa Dadi Afite twajya amafaranga, twajya kamwereke. Kwa Lucky. Buriya se Abafana Nyamirambo ba ntibagiye bose. kubitunganya? Naho wajyayo. Ubu noneho uzi Mani. ahantu bita mu Marange, ubu uzi agapira aho batetse ukuntu kameze. Reka nkwereke Kandi ubundi nyuma guhera na hano turi kuri Great Hotel, ndetse hari abayisilamu benshi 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 ubona. N'ahasi barahari. Oya, na uyu munsi ni uw'abasilamu. Ahubwo niba hari abo muziranye kabisa, tugire tujye kureba ibyo uko babidukorera tu. Reka nkubwire ko rero turi kumwe mu kiganiro n'iyitwa Rubavu Real Estate, tukamuhereza urubuga tukabaragura, tukareba ko twajya kurya umuceri hano. Hakiri kare. Yego. Ndaza kuza umwe mu bakobwa mwamenyereye nk'aba celebrity cyangwa se umwe mu bahanzi. Buriya ni n'umuhanzi Jackie, sibyo? Man, Jack ahubwo kuririmba niba ari ikintu ashoboye neza. Ibintu bye. Ni ukuririmba. Ni n'umu video vixen. Uriya mukobwa ashakira amafaranga ahantu henshi hatandukanye. Iki yarijanditse mu by'ukuri. Ikindi, buriya ni n'umuntu utanga ama interview ashobora rero nicyo tugiye kumugarukaho. Ni umwe mu bakobwa bakoze ikiganiro kuri channel yitwa Huza, akaba yari ahostinzwe n'uwitwa Kabaka, umwe mu bahungu biteretse nabo muri uyu mujyi wa Ameze Kigali. neza nabo Ameze bari neza kubaragura. cyane mu nkuru zijyanye n'ubuzima bw'abantu. Buriya Kabaka ahantu hose umuntu yapfuye aba abizi. Kabaka ngo burango we na Jackie bameranye gutya. Bameranye gutya, ahubwo Kabaka asigaye yarijanditse bro, Kabaka asigaye yarijanditse, Oya, kuko namubonye no kwa Nizo yagiye kubwira umugore wa Regis, wahoze ari umugore wa Regis, ngo happy birthday. Yagize isabukuru, ahubwo tumwifuriza isabukuru nziza. Yes. Queen. Queen, isabukuru. Isabukuru nziza nubwo wababaje Regis, ariko si icyo ngicyo. Ndagira ngo tugaruke ku mvugo Jackie yakoresheje kuri KNC. Iriya mvugo wayakiriye ute? Ni imvugo imeze ite? Yavuze iki mu by'ukuri? Jackie, uyu Jackie rero, ni nyuma y'uko uwitwa Jackie ageze utya akava kwa muganga. Jackie buriya ni umukobwa pe, twahoze tubivuga, nawe wabivuze. Jackie ni umukobwa uzi kwitereka, ni umukobwa ukora inkuru, akabaragura, agatanga akazi, agahereza aba content creator. Jackie ni n'umuririmbyi mwiza. Ariko nanone Akavura ibintu karaguye. yakoze, ahari turabanza duhunga akavura. Akavura karaguye, ariko Akavura kaguye. reka dushake ahantu twitereka ameze neza, ubundi utubwire ku witwa Jackie. Yego. Uyu Jackie rero, Jackie ni umwana witeretse. Narindi kukubwira ngo Jackie yaragiye araririmba, Jackie arahostinga, Jackie ni umwana nyine ufite platform, wakuriye ku muhanda, ibintu amahirwe aramuhira, ibintu bigenda neza. Jackie ni umuntu ubona ko nyine muri iyi minsi yari afite vibe, yari umuntu wo gutangira kurya ku mafaranga y'abakire. Nawe urabizi, Jackie yarahasorinze byatari. Umukobwa yarahasorinze. Yarahasorinze. Rero aka kanya yarabonye platform, yarashoboye kurya ku mafaranga y'ababosi. Ntabwo ari wa muntu wo guhita agira ute, yuririra ku bakire barebare, noneho akaza agafata KNC, akamugira kuriya, ewana akamuta mu None bitano. KNC akaba ari Fresh. n'umuntu ukomeye cyane kandi nanone. Yego, KNC ni umuntu wa danger. KNC yarakoze, KNC afite izina, afite ibikorwa, afite iki. KNC biriya bintu byo guhostinga byari byaranarangiye déjà, byari byararangiye. Ahubwo umuntu bita Jackie yagarutse ashaka kugaruka ku mihanda, ariko aka kanya areba uburyo ki yashaka nanone uburyo agarukamo. Biriya bintu ibyo ari byo byose, Jackie nawe aka kanya ari bwicuze nyuma ya kiriya kintu yavuze, kubera ko KNC uramuzi, ntanywera. Warabaga. KNC arabaga kandi Arabaga. ntabwo anywera abiri. Bivuze ngo uwitwa Jackie muri ino minsi abe yiteguye amabombe y'umuntu bita KNC, cyangwa se ashiduke nanone yisanze mu ibazwa ry'abashinzwe umutekano, harimo na RIB, kubera ko KNC ntavugirwamo. Oya, nanone reka nkubwire, kuba utavugirwamo rega buriya ntabwo bishatse kuvuga ko imvugo uzavuga tuzabura kuyikomantingaho. Oya. Kandi buriya ntukajya umenyera ikintu gitunze umuntu kinamubeshaho. Yego. Ariko buretse uriya Jackie uburyo yavuzemo ibintu, erega hari ukuvuga ibintu wenda ukabona ko udashyigikiye ibintu umuntu yakomantinzeho. Ariko Jackie we yaje noneho afata KNC, ahita amugereranya na bande, na ba Eric Semuhungu, aravuga ati: "Nawe Semuhungu ajya kubomoza nakujya umubomora." Buriya reba KNC na Semuhungu bari kumwe rwahanye nkoyoyo, buriya ninde waba uri hejuru, ninde waba uri hasi, ari kubinoza. Ese ubona ari iki cyatumye Jackie yataka KNC cyane kuri uru rwego? Jackie ibyo ari byo byose afite Jackie afite ihungabana, jya ubibona. Jackie afite ihungabana ry'ibintu byamubayeho kera byo ku muhanda, afite ihungabana ry'iki. Uriya Jackie yahuye Jackie nabwo. Yego. Jackie iyo ari kuvuga ibintu, sorry, Jackie iyo ari kuvuga ibintu ibyo ari byo byose aritereka pe, ariko nanone uwitwa Jackie kubera ihungabana ibintu abivuga agize ute, ahubutse. Umujinya, Ahubutse, agahita ashyiramo n'umujinya wiwe, agashyiramo umujinya, bya bintu yagombaga kuvuga akanabivuga neza, kuko Jackie ni umuntu ufite platform, bikarangira bipfuye. Yego, ndashaka Uwitwa Jackie rero, Jackie ikintu cya mbere agomba gukora ni ukugira ute, ni ukugabanya umujinya. Jackie yabaye umwana mwiza erega, yaranabatijwe, ashaka yajya mu bintu byo gusenga. Wabonye ko gukora amavideo yiyandarika asa n'umuntu wabigabanyije, agashaka abakire bakamuha akazi, ariko kugenda akotenga, akazana umujinya mu bintu, none biriya bya KNC byo byari byararangiye. Ako dore uwitwa Jack arongera arabigaruye, none abigarura bifite uburemere, ngo uwitwa KNC ngo yisunze ba Semuhungu na bari abandi ba Jihad birwa bavuga. Ba Jihad urabizi, ese buriya Jihad baramubeshyera? Reka nkubwire, Sky, ndashaka umbwire, uransubiza yego cyangwa hoya. Yego. Hari abantu ibi bintu babibona muri ubu buryo, baravuga bati: "Jackie avuye mu burwayi, sibyo? Jackie ni umuntu wari waramaze kwibagiranwa muri sosiyete." Ati: "Jackie biriya yabikoresheje nk'iturufu yo kugira ngo abantu bongere batangire bamutekerezeho ndetse banamuvugeho, Jackie yongere agarure hit, yibonere uburyo asubira ku mihanda kubona amafaranga." Ese icyo kintu nawe ni kucyemera, yego cyangwa hoya? Oya. Ntabwo ari ibyo. Kubera iki rero? Impamvu uriya muntu bita Jackie, harya yitwa na Sharon? Yitwa Sharon. Yego, Sharon. Buriya Jackie, biriya byose ni ihungabana, ntabwo ari uko ashaka kugaruka ku muhanda. Jackie isabuza abantu bamupromotinga ba buri kantu na ba buri nguni zaba promota beza bamukorera brand. Jackie afite abantu benshi bagenda bakamushyira hariya, akitereka, akavuga ibintu bizima. Ntabwo biriya yabikoze kugira ngo agaruke ku muhanda. Ahubwo Jackie biriya bintu yabikoze nko guhubuka, like, kuko Kabaka yamubajije n'ubundi kwa kundi tujya tubaza: "Se wowe ubibona ute?" Ahubwo Jackie aramenagura, baragura n'umujinya wose, ngo ni uko nawe ari iki, ari umuhost. Ari umuhost. Arabaragura, none ashyiramo n'amagambo atakabaye agira ute, akoresha kubera umujinya. Reka Jackie duse nk'umuhini. Noneho wowe, ukuri kwawe, ese iyo ubonye aba bakobwa barara mu tubari, sibyo, aba bakobwa bahostinga nijoro, aba bakobwa bavuga ko ubuhost ari akazi, usanga kuko aha hantu wari wajyamo na rimwe? Ahantu bahostinze? Man, njyayo. Njyayo rimwe na Ujyayo, kenshi njyayo. Ujyayo. Yego. Niba ujyayo koko, iyo ugendeye ku myambarire, ku nzoga baba bari kunywa, iyo ugendeye ku bantu baba barimo hariya, ubona KNC atari ari umukuru wajyaga kuvuga ko hari ariho bakorera uburaya? Oya, KNC nanone ntabwo njye nabigereranya nk'uko yavuze, nk'uko Jackie yavuze. Sky, ntabwo turi bwumve. Njyewe ndi Dufite urugero rwiza rutwereka ko biriya bintu bishoboka. Biriya Urugero ni bintu Muyango. Muyango. Oya, Muyango wanjye mureke. Muyango wanjye Oya, mureke. wimbwira kumureka. Muyango wanjye, umva nkubwire. Kuri turakuvuga. Kamite, ngewe nshyiraho n'umucyo kw'iki kintu cyo guhostinga. Urumva, uyu bita KNC ajya kuvuga guhostinga, first ashobora kuba yaragiyeyo, akabona nyine hari umuntu wakoze. Aka kanya Joshua, bano bahosta barimo ingeri zitandukanye, sibyo? Hari ababa biviriye ku muhanda, n'ubundi ari ka kazi bari basanzwe bakora. K'uburaya. K'uburaya bari bagabwe bagakora. Urumva, uburaya burimo amoko: hari abaza gutega ku muhanda, hari Hari n'ababikora ki-VIP reka. Hari ababikora ki-VIP. Urumva rero, mu bahosta, mu bantu bahostinga, harimo n'abo bakora uburaya ki-VIP. Rikumva, KNC nabo yashatse kugira ute, gukotingaho. Ariko bitavuze ko mu bahosta harimo inyangamugayo batanywa n'amayoga. Ndaguha urugero: Aisha mushuti wanjye. Yego, Aisha. Aisha arahostinga kandi ntanywa inzoga. Yego, ako se koko urabyemera? Aisha arahostinga kandi sanywa inzoga, kandi sini Tubirekeraho. Bari abapeti bariteretse. Harimo n'abandi benshi bahostinga kandi batanywa n'amayoga. Harimo ba Muyango bamaze gukora izina, badakeneye amafaranga y'abagabo, ahubwo bakeneye kugira iryo zina ryo kuvuga ngo turakora. Yego, nka Semuhungu. Semuhungu arahostinga, ariko se buriya Semuhungu twamwita indaya? Aha wenda aranaraya. None se sinumvishe ngo aryamana n'abagabo bahuje ibitsina? None se ngo nta buraya bibamo ibyo bintu? Urumva, mu guhostinga rero abagiye kwishakira udusore. Mu guhostinga harimo ibyiciro. Harimo abaza bafite gahunda zabo, ariko hari n'ababikora bagira ute, babikora nk'akazi. Yego cyane, urakoze cyane. Ngira ngo abantu bari gutekereza ku byo Jackie yavuze, hari icyo mukuyemo, hari icyo mukuyemo. Nizere ko abenshi ahubwo bose barabure Jackie, akore ikindi kiganiro cyangwa se tunakimuhe. Dushaka buriya twahamagara na Jackie, akaza tukamuha ikiganiro, akisubira, akivuguruza. Ukongera ukivuguruza ngo Akivuguruza, kubera ko umuntu bita KNC biriya bintu ntabibona. Aragusatura. Noneho ibintu APR yamukoreye, nawe ari mu gahinda k'ibibazo nka Agahinda ko kuba miliyoni. Gasogi yarakubiswe 4 cyane. Agatangira kureba nk'umwana wariye ibiryo by'undi. Nugerekaho rero ikintu bita ngo kuvuga ngo KNC ajya ahuje amannyo na ba Semuhungu, rwose araza amenagura, araza babaraguraho. Jackie, njye namugira inama yo kugira ute, naze tumuhe kamera, tumuhe mikoro, yivuguruze n'ubundi, yitereke, asabe KNC iki, imbabazi, avuge ati: "Ni umujinya wabinkoresheje." Yes, aha reka njyewe by'umwihariko ngushimire rwose. Ubundi mvuge ngo Jackie, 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 urabe wumva ibyo bakora buri mujene vuba, tuguhe ikiganiro, witereka hariya, usabe imbabazi KNC mu by'umwihariko. Ariko na KNC yagasabye imbabazi abahosta. None se kuri kuvuga Jackie? KNC we, KNC we n'ubundi. Ken se n'ubundi Ngo ni izina agahinda gahora kamukinda, ajya gusaba imbabazi agasanga hari n'ibindi bintu Agasanga hari bimutegereje. n'ibindi byinshi. Mbese yasaba imbabazi akahera kuri Mutabaruka, agiye gusaba imbabazi n'ubundi yahera kuri Mutabaruka, uba wamwoheje ngo bivuge. Ajya kumwoshya ngo ngaho avuge ibi hasi, wa mugani Mutabaruka kujya atajya amugira inama ngo agire inama KNC abo bana we. Mutabaruka amwereka ko ibintu babirimo neza, agatuma KNC abaragura, ubundi wakimanukira akitereka. Yes, reka gushimire, my boy. Yego.